aka kanya munyemere rero nsuza umuntu wese twumva aho yaba ari hose yumva uri mu Kinyarwanda aho uherereye hose, waba uri hanze y'u Rwanda, waba uri mu Rwanda mo imbere, ndagushuje cyane. Unyemere kandi nshimira umuntu wese watangije ukanda subscribe hanga kubera ko bimesha amahirwe yo kuba yabona ibiganiro byacu uko tubishizeho. Aka kanya tuvugana inkuru ihari ni uko uturere twinshi twagiye dutsinda bitandukanye, ndetse nk'uko Mineduc yagiye bitangaza mu gihe cyo gutsinda kw'abanyeshuri mu bizamini bya leta byakozwe umwaka w'amashuri wa 2025 2026, bavuze yuko ikigero cyabaye kiza cyane bakompaye n'umwaka washize. Ibi byumvikane yuko abana bakoze neza ndetse n'imibarize ishobora kuba ari myiza, ariko haje ikindi kintu gisa nkaho cyatangaje. Nababwiye yuko mu bintu bavuze bidasanzwe, bavuze yuko hari amasite cyangwa se cases zagiye ziboneka ahantu hatandukanye hagera muri hejuru ya 143. Bivuze neza yuko abana bakopeye ni benshi cyane, kandi nanone niba mubyibuka neza abantu mufite abana, harabyo muri system agiye gushaka ya manota navuga umwana yagize nyuma yuko ibizamini bya leta basohoye amanota yabyo, muri system akabwira yuko mutemerewe kwa mwabona amanota kubereye ko wenda hari bitaragiye neza, bagomba kumanza gukurikirana. Minister cyangwa se Minister of State we yasobanuye yuko igihe abanyeshuri bakekwa yuko bakopeye amanota yabo adashobora kuba yagiye hanze. Ubu biravugwa yuko hanze ahangaha hari abana barenga 2,000 bishoboka yuko batigeze babona amanota kubera yuko nyine aho bakoreye cyangwa se ubwabo bakeka yuko bashaka kuba barakopeye ibintu bizamini bya leta, ibyabo bya tronc cyangwa se bya primaire. Impamvu y'iki kintu nkizanye ndagira tuze kukiganiraho giteye impungenge mu kijyanye n'ireme ry'uburezi, byo bita quality of education tugenda tuvuga, kuko urumva niba baratangaje kuvuga ngo akarere kabaye akambere ni Kirehe niyo yagaragaye ku mwanya wa mbere, ariko hakongera kuri andi makesi menshi ashoboka ajyanye nuko cyangwa se havugwa yuko abanyeshuri bakopeye. Muri Kirehe n'ubundi harimo abanyeshuri benshi cyane bivugwa yuko bakopeye kano kanya bagikora iperereza. Wakongera kugaruka inyuma gatoya, muzi ko bagenda batangaza ngo umwana baye wa mbere, umwana wawe wa kabiri, haba muri tronc cyangwa se muri primaire, ugahita ubona yuko ano manota yatangajwe ashobora kuba afite ahuriye ntahatari ukuri. Kubera iki? Niba mu bana bari hano hanze bararakinze bakavuga ati kano kare kabaye akambere bitewe ko wenda abana benshi batsinze kugira ukiza, bimeze gutya, abano bana basigaye 2,000 barimo bakekwa cyangwa se bakurikiranwa yuko bashobora kuba barakopeye, ibaze nibasanga abenshi muri bo batarakopeye, wahita wibaza ese bazongera batubwire ngo twasanze amanota twatangaje atari ukuri? Kuko no mwana ashobora kuzaba victime ugasanga mu by'ukuri ntabwo yakopeye, wenda mu iperereza wenda barimo bagenda bakora, urumva inzego zinyuranye zirimo RIB birimo n'abandi bafite ubunararibonye mu bijyanye n'iperereza cyangwa se gushaka amakuru. Murabizi yuko asize hafi amezi 2 abanyeshuri bakoze, abajya gukosora bagiye gukosora, abaceka bavuyeyo. Ntekereza yuko kano kanya watubona yuko amanota bagiye batangaza ashobora kuba arimo ikibazo, kubera yuko umwana uri mukekwa ari suspected yuko yagize ate yakopejwe cyangwa se yakopeye. Bivuga ngo umunsi bazasanga atarakopeye arengana, bazasohora andi manota. Bivuga ngo ushobora gusanga umwana uri hahege rwose utabona amanota yiwe aje ku mwanya wa mbere. Ariko hakibazwaho kano kantu, kuva na kera tuzi neza yuko Mineduc cyangwa se ministeri yigenda ishiraho ubuki barwanya ijyanye na cheating. Ngira ngo mwambishe introduction kono minister yabivuze, Joseph Nsengimana, aho yavuze neza yuko ikijyanye no gukopera byo bitazihanganirwa kandi bishobora kuba ari n'umuntu ushobora kwirukanisha umunyeshuri igihe abikoze. Ubundi twaba tuzi neza yuko umwana yahabwaga 0, byakomeza bakabatumaho umubyeyi, byakomeza akaba yakwirukanwa, ariko bimaze kuba ikibazo. Impamvu ari ikibazo nuko batagerageje kuba bararanduye icyo nakwita umuzi root cyangwa se la racine, bakavuga ngo reka tugende twubakira ku mucanga. Nimba bavuga yuko abantu bakopeye mu turere dutandukanye amasite, ubundi kuki bigenda bikarangira aho ngaho? Umwaka w'amashuri ushize hari amasite bagiye bavuga yuko yagiye akopeza bakabizamo, ariko bakabizinzika bakabipfundikira. Aka kanya mwagiye mwumva yuko abana bagiye binjana n'amatelefone
muri sale handi bakorera cyangwa se mu room mu kizamini mo imbere, akaba yakopera akoresheje AI kubera afite smartphone. Ibi ntabwo umwana ashobora kuba yafata umwanzuro yuko yafata telefone akinjira mu cyumba ndetse abandi bakayabika mu makariso, azi neza ko ari polisi aho ngaho, azi ko hari ushinzwe site aho ngaho, azi ko hari abandi bamwungirije n'abemvejeritasi cyangwa se bagarira ibizamini. Mu by'ukuri bihita bigaragara ko inyuma ye hari undi muntu usa nk'aho kumusunika wa mwana, ariko bakisha muri ridi bivuga ngo umwana wakopeye, kuko ntabwo urumva barabacekinga barabasaka. Aha ngaha wenda ntekereza abantu bashinzwe bagomba kubirebaho neza. Akarere kabaye akambere, muzi impamvu avuga ko se hashobora kuba harimo ruswa. Muri 50% y'imihigo bano bakozi benshi mu medike babaheraho amanota, nuko 50% bagomba kuba ari imitsindishirize bazarebaho, cyangwa se bareba ku mitsindishirize ko wagiye utsindisha. Byumvikane yuko umuntu afite ubushobozi ko yakora ishoka cyose cyatuma yibona yatsindishije kugero cyiza, kuko azi neza yuko bishobora kumugiraho impact iri negative. Twongeye twumvikane neza yuko haravugwa yuko hari amafaranga agenda atangwa kandi bigakorwa n'abakozi bo mu Ministeri ya Education, either muri NESA cyangwa se muri REB, kugira bafashe ikigo runaka cyangwa se site runaka kuzamura. Urumva hangana no hazira ya mafaranga. Amafaranga tukeneye amafaranga wenda 800 miliyoni imwe n'igice kugira nyine uzamuke ikigo cyawe kize mu bambere. Kugira ikigo kize mu bambere bivuze ko abanyeshuri bawe bagomba kuba batsinze kugira kwiza. Ariko ndibaza ubundi babonye ino case nk'izi ngizi site runaka ngo yakopeye kuki birangira aho ngaho. Hari umuntu ushinzwe iyo site, uwo ngo yagumye guhita agenda direct ajya kwitaba mbere yo kugira bahakaze abashinzwe investigation kujya gushakisha umwana niba yarakubye cyangwa atarakopeye. Hano hagombye kuzamo n'ubundi bano bashinzwe gucunga ibizamini mu cyumba cy'ishuri, kubera yuko nabo baba biri inyuma. Aha tumvikanye no neza. Mu minsi yaje twagiye twumva yuko kugira ngo umwana akopezwe hari abandi babaga bari inyuma bakagenda bagakora, ariko wa mwana akaba yatanze amafaranga ari mu bihumbi runaka. Bivuze ngo haje n'ikintu gisa nko gucuruza, nimba koko bavuga ko hari abakopeye kandi bagakopezwa, igihe umwana azi neza yuko hari umuntu wamukora ikizamini, rwose kuba yatanga amafaranga biroshye cyane. Reba kuba umaze imyaka igera muri 6 wiga, uzi neza yuko nutsindwa ejo hawe hazaza uzabuhishe. So urumva bashaka kukaka amafaranga kwa yatanga. Uyu muntu wakiye amafaranga nawe afite ikibazo gikomeye cyo mu mutwe, kubera yuko azi neza ko ajya gukora ibintu biri illegal, kandi azi neza yuko na Mineduc itabyemera kandi ishobora no kwirukanisha umukozi. Ariko aya na makesi agenda avugwa buri munsi. Perezida w'igihugu cy'u Rwanda niwe wigeze kuvuga ku muyobozi icyo gihe, we naho ndamugarukaho, wari ruswa 500 kandi yabarizwaga muri Mineduc. Uyu munsi hagenda havugwa noneho yuko bagenda bakira amafaranga. Abivuga baravuze bati umuyobozi w'igihugu rwose akoze ikintu cyiza, ntago bikwiye kusanga umuntu ku rwego rwo hejuru ashobora kwakira ruswa y'ibihumbi 500 kugira ngo azatsindishe abanyeshuri benshi cyangwa se afashe bamwe kugira batsinde cyane. Uyu munsi hongeye kuza indi nkuru ivuga cyangwa se ubundi buryo gutanga amafaranga cyangwa se twakwita ngo ni ruswa, kugira ngo bazafashwe nk'abantu nyine bazi ubwenge. Wahita wibaza ahangaha barimo agasuzuguro. Ariko nanone biratangaje, urasanga mu minsi mike n'ubundi abangaba barimo bakekwa bari mu kazi, ariko nyamara umuyobozi ukuriye wenda bijyanye hajye bamwita nduri warushinzwe gutanga ibibuziranenge mu Rwanda nyuma yo kubafunza inzoga. Ubu kanukanye barafunze cyangwa se babayeho mu buryo kujya kwitaba. Hagombye kugira abantu bajya kwitaba bagasobanura kino kintu, kuko nababwiye yuko muri Ministeri ya Education kijyanye n'ibizamini, ndavuga NESA ifite budget nini cyane iberateguye. Uko peza rero ikizamini abana NESA ashize amafaranga ishiraho ubwirinzi budasanzwe, ubugaragaje ko NESA ari wiki. Mandi magambo ikimwaro kiri kuza kuri NESA, kandi NESA yo iba yakoze ikigomba gukora. Dogiteri Bahate we aba yavuze ati ngewe na timu yiwanjye reka dukora ibyo tugomba gukora hakiri kare hatazaza kuzamo ikibazo. Wowe urukriteri cyangwa se wabona ukubana nawe cyangwa se ufite ibyo ushinzwe aho ngaho muri NESA cyangwa se muri REB, akari uwa mbere kujya gukopeza ikizamini. Umve neza yuko hano hashobora kuzamo ibintu bisa nkaho biremereye cyane.
aba bana barenga 2,000 nibazaga kandi ukayibakuye muri systeme bakubara amanota umunsi byaga ko batakopejwe cyangwa se wenda babayabere ugasanga nibo bagize aya mbere tuzongerera duterwe za microphone duterwe za kamera badutumire tugende batubwiye ngo twasanze uyu mwana ari wabaye wa mbere waho ndi bujye watangajwe ntabwo ari wa mbere aha ndaza kubivugaho gutyo kwera yuko bigaragara yuko muri suspicion cyangwa se muri investigation barimo bakora hari kizavamo kiri positive hari kizavamo kiri negative ku bana bamwe bakopejwe cyangwa se bakopeye ariko nanone hari bizaza bari positive na negative ku bantu bakopeje babigizemo uruhare inyuma kuko ntabwo ntekereza yuko ibi ni ibintu Minister of State yajeho kenshi abigarukaho kenshi Minisitiri w'uburezi abigarukaho kenshi ndetse abanese babivugaho kenshi n'abahebo babivugaho kenshi yuko batakwihanganira umwana wese wakopeye ubwo wakopeje we rero ahangaha harimo ikintu isa nk'ikibazo abandi bagiye bavuga ngo udashoboye gutanga ya mafaranga barabyuka yuko mu gihe cy'ibizamini bagiye bavuga ngo agomba gutanga ikijyanye n'igitsina kugira ngo bazamukopeze so aha hantu byareme ry'uburezi tuvuga ryazagerwaho kuko ari ibintu bari ukuri oya byaba ari ukuri birashoboka cyangwa se ntago ari ukuri ariko umunsi byaga ko ari ukuri kuko investigation zikorwa hari ikintu zizatanga dusanze ari ukuri koko the quality of education tuvuga buri munsi bagenda baririmba buri munsi yagerwaho